staff nshya ntabwo ari n'umutoza wenda nubwo mwari mwatangaje umutoza ko tubona ari staff nshya ikintu cya mbere umuntu yakwibaza ku ikipe ya pere ni izihe ntego mwabahaye bano batoza bashya bageze ku kibuga kuri uno munsi murakoze ni staff nshya ubona yuzuye impamvu mwashoboye kubona umuntu umwe ni uko usanga kenshi umutoza mukuru azana ba staff bazamufasha si abandi rero baba navuga basa nk'aho bahindira ku murongo wiwe so niwe aba ari shefu rero w'ibyo biganiro byose intego ni ugukora umupira tukagera kure hashoboka tukaba ari ikipe iryana ikipe yubashwe yaba muri regioni yaba muri afurika so inzira zose tunyuramo zose zo kubaka ikipe niryo tuba tugamije kuba turi ekipe yongeye kubahwa yongeye kumenyekana nicyo ahanini tuba tugamije nk'andi ma ekipe yose hanyuma wenda twabona mwasinyisha umutoza imyaka itatu kenshi usanga abandi batanga umwaka n'imyaka ibiri yavuze ko ari poroje wenda mushaka kubakana nawe y'igihe kirekire tumaze imyaka turi ko turabatoza umwaka umwe twabonye ko byaba byiza tumuhaye igihe kirekire akaba pati ya timu akamenya yuko afite akazi ko kubaka aho azabona dufite ibihanga muri uyu mwaka umwaka utaha azakomeza nawe ashyiremo ingufu ziwe ku buryo twizera yuko umwaka wa kabiri umwaka wa gatatu afite aho yaba ageze mu buryo rero ubuyobozi rero bwamufasha ni ukubaka ibyo aba yifuza gufasha nicyo rero ahanini twagambiriye ko mu gihe kirekire nawe akumva ko ari pati ofu de timu akwiye kurwana n'ukuntu aguma muri ekipe no guperiforoma byamufasha kubaka ekipe kuko ekipe ntabwo yubaka mu mwaka umwe abandi bazanye bari mu zihe posite afite asisita babiri umwe ni asisita muri tekinike ubundi akagira na tiyeri akaba asisita wa kabiri akagira na videwo analisisite akagira na fiziko fitinesi akiyongeramo n'abakoce b'abagaridiye niyo sitafu tuzakoresha uyu mwaka havuzwe benshi chevalier wa sec aruwa petro kubera iki mwahisemo uyu nguyu chevalier twamwumvise kuri mwebwe ariko nta kontakiti twese tugira nawe uretse ko ari umutoza mwiza natwe tuzi ari muri poroje ya sec bamaze iminsi bubaka kumuhitamo hari byinshi hari egisipiriyense tumubonamo mu myaka nk'iyi ibiri itatu aho ari hari byinshi twakunze muri takitike z'uko twagiye tumureba hari ivene no kujya kure ko abana n'abantu ibintu byose twagiye tubyigaho ubunararibonye afite inzira yagiye anyuramo yose twumvaga hamwe na sitafu afite egisipiriyense bafite zitandukanye ko yaba ari umwe mu batoza twakwifuza muri lisite y'abatoza benshi bari basabye bifuzaga kuba baza gukorana natwe ariko camana apel imaze igihe yirukana abatoza kandi baba batwaye igikombe kuva ku bwadiri yashyizeho rekodi imikino 50 aragenda tseri foroje aragitwaye aragenda ntabwo baba babahaye ibyo mwifuza kugeraho tubwire noneho na nivo mwifuza kugeraho muri aka karere nubwo mwavuze ngo murashaka kubaka ikipe itinyitse havugwa amatsinda bavuga bati turashaka kugera muri nokawuti mwebwe aho mwasetinze mwumva noneho mwagira ni hehe muri uyu mwaka ugiye kuza nimba nibuka neza foroje ashobora kuba ari umaze umwaka umwe adire amaze imyaka ingahe ine numva rero ntabwo twavuga twaje nerezo ngo buri mwaka turirukana adire twamaranye nayo igihe kirekire bigeraho yumva ko yatandukana na ekipe ntabwo ibintu kubana nabo kubana n'abatoza gukorana nabo haba harimo byinshi ntabwo umuntu aba agamije kwirukana umutoza ngo yabaye unbeaten yesi aba yabaye unbeaten ariko hari byinshi muri kontra zabo haba harimo byinshi cyane tubasha kuganira aha ariko kuri we hari ibyari bisobanutse harimo peace cup harimo super cup nta murenganya cyane ngewe kubera yuko yikinya amaze ibyumweru bibiri ndumva ari super cup
Biscapuna. Amapinoza ntago zari zirimo. Ziraza ntago zari mu ntware zose ntago zari zirimo. Champions League yari yari intego yo kugerayo. Ibyo nibyo iyo yo percentage rasanga muri iyo kombe yagomba guharanira byose yaratwayemo kimwe. Urumva ko nimba ari bikombe bigera kuri 4 urumva ko ashaka kwafite 25%. Let's katugize tuhe championa ya amanota menshi ashoboka. Urabona ko ashaka kwaragize hafi 50% ya performance twamushakagaho. Ariko no musaza twabanye nawe neza. Nyuma y'umwaka rero uravuga ati uyu muntu ndabona aho tugana cyangwa tutagana twajya nawe cyangwa tujyanye nawe. Ariko generali urumva ko ibyo bikombe twa yari afite ku rukaratasi atabigezeho. Hanyuma uyu nawe mwamusabye kugerayo muri Champions League. Baratwifuza kuba twagera kure hashoboka. Of course ntago ari condition ni bimwe muri requirements. Kuko abarimo champion ari byose urumva ko tumwani yo myaka 3 ariko ni kurashoboka. Kuko hari byinshi umutoza hari byakora ariko na byinshi natwe management kuma kwa twakora. Ntago rero ibigenda n'ibitagenda byose ufata ukabishyira ku mutoza ntago ari byo natwe tuba tugomba kumufasha kwa twakora. So no kugera kurashoboka muri Afrika. Kubaka ekipe yubashwe ikina neza yubashwe yataka ntitugiye gutsinda defisirima nk'uko imyaka ishize umwaka wose byatugendekeye umuntu aze mu kibuga avuga ati ngiye guhura na APR iraza kuma akazi atari biriya byo gufunga izamu cyane twari turimo mbona ashobora kuba ntegereza ko mu byaduteye ibibazo nabyo byari birimo ubwo bigendana n'abakinnyi turimo turabona abakinnyi 21 hano hari na Clement Mwongere ni 22 havugwa n'abandi bazaza mutubwire no ku ruhande rw'abakinnyi aba bose bari gukora hano muzakomezanya abandi bashya bazaza koko ni bangahe murakoze abakinnyi tuzongeramo abandi aba bari aha hafi bose tuzakomeza nabo ariko nk'uko mwayumvise arugira gucya akabona offer akaba yagenda ariko iyo ufite amasezerano n'umuntu muragumana nimbabonye abantu 21 aha dufite umwanya wo kongeramo abantu bagera kuri 7 twagira 28 27 dufite umwanya wo kongeramo abantu 6 icyo tutakora mu makosa no kuzuza umubare w'abantu 30 ariko kuzuza abakinnyi 27 28 sabuzuza ibyo ari byose aho twashyira ingufu naho wahamenya kuko tuba turi kumwe kuri stade mwese turashyiramo ingufu cyane mu busatirizi gushaka abantu badufasha gusatira nizo mbaraga two turashakisha abakinnyi mwashimiye ariko ntitubonamo Ataiba n'ibyemezo nta yaba atarimo se ngo twashimiye yaba ari amakosa yacu ariko yashoje amasezerano umwataka cyangwa umupointe abataka turabafite benshi cyane abanyarwanda mwabonye ko twanabongiyemo dufite benshi turabafite benshi n'umupointe gusatani ubona umupointe n'umwe dufite umunyarwanda hanyuma abandi bavuzwe hari Gadi umunyeza muri Musanze hari na Jarene kuva muri Marine ibyabo byagenze bite mutubwe no kuri Shibubu nawe ku munsi w'ejo wakoze ariko uyu munsi akaba adahari Jarene buriya yasabye mumukurikiye mukorera n'imyaka yiwe murabona agikeneye igihe kirekire cyo gukina so Marina arimo yari yamudutiye turamubatiza twabonaga twamubuza kumuha igihe agakomeza akabona aho kurira nk'uko ritararenga n'ubu twamuzana kuko ni uwacu kuri Shaibubu arahari ntabwo turarangizanya nawe hari abamwifuje nk'uko mwabyanditse njya kubona uyu muyobozi yandika ngo yakoze imyitozo ya nyuma ari ukuhambira azayikora nahagira n'indege kare ariko ni nk'uko atanayikora bya twarangije nawe yagenda nova gat abakinnyi twaganiriye benshi gari twaraganiriye nk'umugartien hari byo tumvikanye muri ibi biganiro byo twageze ndabona arabaye umugartien wa Gorilla nta kindi twabivugaho ubwo Gorilla bateye gapapu nk'uko bavuga ubwo rero Gorilla yagateye ariko afande abakinnyi ku bakinnyi bazaza aba bati muri atake nkuko namwe mubivuze umupira turawureba muri atake bakirimo
hagikenewe imbaraga umubwira abakunzi ba APR muvuye mutitu turazana aba umunani cyangwa barindwi kandi bari kuri level ya za national baje kuzituma APR itinyika koko ntago twa ko ibintu biri muri negotiation biragori umuntu atarashiraho rukaratasi biya bigoye cyane nago signature kuri kuri contract twifuje bakinyi beza pe turanavugana nabo baranahari pe dufite icyizere ko tuzabona bakinyi beza babataka beza turabifiteho umukizere cyane cyane rwose gusa challenge ziri ku isoko isoko ni competition iriho aho mubona twebwe umuntu wabifuza abagera kuri bangahe hari abandi bamaze igihe babikora basigaye bifuza abantu babiri gushora amafaranga menshi rero kuri bo biraborohera hari natwe aho turiko turagana bizadepende hari abo tuzabona ku isoko ariko turifuza abagera nko kuri batanu nibo twifuza kuba twabona nakubwiye ko ni negotiation natwe na turifuza ko bakabaye bahagera vuba hashoboka kuko urumva ko imyitozo guhera ejo batangiye umutoza musha umwe wishyuye ko groupe ibiri hamwe yose ku buryo bidushobokeye muri ako cyumweru gitaha dushobora gutangira kubona bamwe muri bo hari amachallenge hari amakompetition hari amachallenge hari ama jeux olympique so ariko turifuza ko baza vuba bishoboka kuko urumva ko pre-season y'ibyumweru munane kuzana umukinnyi akaza mu byumweru bitatu bya nyuma bine usanga ya groupe hari ikintu kiba kibuzemo hari muri defense murabona ko musiganye ba defense l'axe central abandi muzongeramo turifuza kongeramo mu defenseur nawe yaza akaza guhatanira imyanya nabo ariya nubwo tuzi neza ko dufite abadefenseri babiri beza tuzi ko nituramuka hari uwo tubonye mwiza azagira ku kazi nk'uko twahwa mutoza option yo gukina batatu nyuma so tumubonye nimwe imyanya dukeneye cyane kuba twashakamo umunyu cyane cyane nk'uko mubizi wakushize twari dufite Benjamin aragenda twakwifuza kuba twabona undi waza afite experience kuba azi gufasha na bagenzi be hariya akaza ku challenge nka nabariye na Kremamwe na Yunus Sekafa Kagame Cup bayishyize kuresha eshatu turimo turabona ama ekipa amwe n'amwe ayikwepa mwebwe nka APR muriteguye kuyikina hanyuma hari indi mikino mpuzamahanga muzakina twumvise havugwa ko mushobora gutumira Yanga Sekafa turimo mu bantu bemere kuba bayikina nk'ekipa yabaye ya mbere mu bihugu bya Sekafa hari ibyango batarabona ariko turifuza cyane kuba twakina yaba ari amahirwe cyane muri pre-season ufite shampiyona nk'iriya nako iriya competition abatabyifuza kubijyamo ubwo ni ibyabo buri ekipa ifite gahunda zabo z'uko bapanze ibintu n'ibyo baha agaciro kuri twebwe cya mbere cyo n'izina bwabyo urabyumva uko yitwa twakora ibishoboka byose kuba twajyamo uko yitwa yitirirwa perezida wa repubulika wacu byonyine bisobanura kuba utaburayo ibyo bavuga bya Yanga na za Simba byo kuvuze Simba utayivuze ariko nabyo birimo byose hari byo tutaranoza ariko tuwe twifuza kuba twananiye twakina nabo hari byo tutaranoza ariko Yanga niyo yifuza kuza Simba ikatwifuza ibyo byose kandi bikaba mu byumweru bibiri mbere yuko dukina Super Cup ubwo rero kandi twese izo match zose turazifuza natwe twize amariko twazibona byari byiza kuko ni amayikipe yubakitse ni amayikipe ya challenge ni amayikipe wajyara mu mahoro hariya stade yacu nziza dushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu batwubakiye ukagenda ukabona iyo challenge ugahura n'ekipe nka Yanga ikagucallenginga niho wakunjira muri competition umeze neza cyane tugarutse kuri wenda kumutoza gatoya gutwara igikombe hari abavuga ko wenda atari inkuru kuri APR cya 2023 mubaye muramutse mutarenze round wenda n'ubundi APR isanzwe isezererwa muri Champions League ntabwo bizabashyira ku gitutu cyo kumva ko nta gitutu ntabwo yadushyiraho gitutu kuko nimba uhaye umuntu imyaka itatu nuko ushaka kubaka proje
ariko ico gituturayuraho bafana barashaka ekipe irashaka ngiye chama ndashaka kuba nagira kure ubuyobozi bw'ingabo buragusaba performa nimba bwagwaye amikoro buragushaka mu performa so ntabwo ntabwo afatira se umuntu atabaye umupira z'umupira ntabwo afata umutoza tuzakina deuxième tour niba mu kwa cyenda umunsi mu kwa kangahe ugiye muri ibyo kabisa aba utazi umupira iyo muri iyo ugiye gupfa n'umuntu entraînement z'amezi abiri waba utazi umupira reka njye nsoze mvuga ku cy'abakinnyi batari abanyarwanda abanyamahanga numvise mutaba ari ukuntu mubifata abakinnyi batari abanyarwanda bivuga ko umubare ushobora kongerwa ngo yewe na Aperi yaba iri mu babisabye nibyo mwarabisabye murabyifuza mubona bikwiye sinzi n'ubushize iyo numva narabigusubije ariko icyo nemera nuko Premier Division ntabwo ari development je passe on a rien comme on aime la cour premier division tal développement sont une de compétition donc une équipe à comme donc une ibyo bicharinginga abanyarwanda kuko urabona ça pas monage najiribe ntamwicaje ariko dahari ashobora kwirara so iyo compétition rero nabyifuza ko habaho compétition habaho gucharingingana so ariko tuna protege of course yisa umubare ari umubare saba akavuga ati bera byose nanjye ari umubare w'abanyarwanda ko bafite cyane cyane ko nuko nabo bakinyi igihugu ni igihugu nubwo wagira effective abantu 30 reka dufate ko abanyamahanga muri 30 babaye 12 ufite ubuta abanyarwanda 18 ubona urugero impungenge rero abantu bagira natwe tuba tuzifite ariko twifuza competition ntaho utakwifuza ko ibintu biba open kuko Coupe d'Afrique ntago tuzarinya na nationalité tuzarinya Romeyer kandi umwaka muzima wa championnat utegura Coupe d'Afrique ntago rero bibaye open byabyiza murakoze cyane.